Mu karere ka Rubavu habaye ibitangazo bikomeye cyane kugeza n'ubwo abaturage bakomeje kugenda bahahamuka bavuga yuko ibintu byabaye biteye ubwoba bwinshi cyane. Nyemerera turebere hamwe iby'aya makuru nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru akomeje kugenda ahahamura abaturage batuye mu karere ka Rubavu muri rusange. Reka nkwifurize gukomeza kugubwa neza ndetse ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkwisabire kandi kuba wanyereka ko turi kumwe ubicishije mu buryo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Ni hanyuma yuko abaturage basanzwe bakorera amasengesho mu musozi wo mu karere ka Rubavu bamaze kuba bakora ibitangaza bikomeye cyane kugeza amagingo y'angero. Byatangiye ku munsi w'ejo ku wa gatatu ku itariki ya mbere ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 kugeza amagingo ya iyi nkuru iracatigisa ibitangazamakuru ndetse iracaba inshoberamahanga ku baturage batuye mu karere ka Rubavu. Ni hanyuma yuko abaturage basanzwe bakora igikorwa cy'amasengesho muri umusozi wo mu karere ka Rubavu bagiye bagakora amasengesho nk'ibisanzwe, ariko kugeza amagingo ya rero bakomeje kugenda bakora amasengesho ateye ubwoba kugeza ubwo imisozi yatangiye kuba yakwika igatangira kuba yagwira n'amazu yaraye munsi yaho. Nyebera nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru akomeje kugenda atera ubwoba abaturage muri rusange, bakaba bamwe barwaye nihamuka bavuga ko ibi bintu atari ibintu bisanzwe. Reka nkwisabira none kuba wanyereka ko turi kumwe ugeze kuri uyu munota ukingurikiye uneze amatwi, aho ngiye kugusobanurira ukava hano usobanukiwe ukamenya icyaba cyateye aya makuru, ese kwaba ari ugusenga cyangwa byaba ari ibindi bibyihishe inyuma. Turarebera hamwe abantu baba batangije aya masengesho, ese ubundi baba bafite mugambi ki? Reka nkwifurize kugubwa neza ndetse ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkwisabire kuba wanyereka ko tugeze kuri uyu munota tukiri kumwe ukeneye kuba wamenya aya makuru gatanu kuri gatanu nk'uko byatangiye ndetse n'uko byaje kuba byarangira. Reka nkwisabire kuba wanyereka ko turi kumwicisha mu buryo bwo gufungura iyo buto ya subscribe. Nimba warangije kuba wayifungura nguhereje ikaze kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza ndetse kandi ibyo ukora byose bikomeze binakugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Kuko natangiye mbibabwira rero, mu karere ka Rubavu hari hasanzwe harimo umusozi abaturage bari basanzwe bahuriramo bagaterana bagakora amasengesho akomeye cyane. Ku munsi w'ejo uwo kuwa gatatu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 nibwo bagiye gukomeza amasengesho yabo nk'ibisanzwe, ariko amasengesho yaje kuba yahabera ni amasengesho ateye ubwoba. Ni hanyuma yuko batangije amasengesho ibiti bitangira kurimbuka ndetse n'imisozi irika, hanyuma imisozi itangira kuba yagwira amazu yari munsi y'iyo misozi. Ni kugeza amaginga rero polisi y'u Rwanda yafashe umwanzuro wo kuba yakwihagurukira ikajya kureba ibintu byakomeje kugenda bibera hariya mu karere ka Rubavu. Ni ibintu bimeze nk'ibitangaza ndetse kandi birimo n'amayobera menshi kugeza amagingaya. Ni hanyuma yuko bivuga yuko bamwe muri bo bakomeje kuba bafatwa kugeza amaginga bakaba bajyanwe kuba babaza kuramo amakuru akomeye cyane kugira ngo babaze ibintu byari bikomeje kugenda bibera muri iyo musozi. Abandi basanzwe bakora amasengesho bagataha nk'uko bisanzwe, ariko ibi bintu abo bakoze ni ibintu biteye ubwoba kugeza aho bamwe buzuraga umwuka bagatangira kuba batemagura ibiti ndetse batangira no gutaruka imisozi bakagwa mu kabande. Biravuga yuko bashobora kuba bari bafashwe n'amadayimoni, abandi bakavuga ati niko buzura umwuka, ariko ibintu no bwa mbere byari bibaye hariya muri kariya karere. Nyemerera nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru tumenye, ese byatangiye gute, byatangiye ryari, byatangiye bari mu biki, ese hari harimo abantu bameze bate, bari bavuye mu tuye turere, ese bose baraba mu karere ka Rubavu cyangwa. Reka nguhereze ikaze. Mu karere ka Rubavu habaye ibitangazo bikomeye cyane kugeza n'ubwo abaturage bakomeje kugenda bahahamuka bavuga yuko ibintu byabaye biteye ubwoba bwinshi cyane. Nyemerera turebere hamwe iby'aya makuru nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru akomeje kugenda ahahamura abaturage batuye mu karere ka Rubavu muri rusange. Reka nkwifurize gukomeza kugubwa neza ndetse ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkwisabire kandi kuba wanyereka ko turi kumwe ubicishije mu buryo bwo gufungura ibuto ya subscribe. Ni hanyuma yuko abaturage basanzwe bakorera amasengesho mu musozi wo mu karere ka Rubavu bamaze kuba bakora ibitangaza bikomeye cyane kugeza amagingo y'angero. Byatangiye ku munsi w'ejo ku wa gatatu ku itariki ya mbere ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 kugeza amagingo ya iyi nkuru iracatigisa ibitangazamakuru ndetse iracaba inshoberamahanga ku baturage batuye mu karere ka Rubavu. Ni hanyuma yuko abaturage basanzwe bakora igikorwa cy'amasengesho muri umusozi wo mu karere ka Rubavu bagiye bagakora amasengesho nk'ibisanzwe, ariko kugeza amagingo ya rero bakomeje kugenda bakora amasengesho ateye ubwoba kugeza ubwo imisozi yatangiye kuba yakwika igatangira kuba yagwira n'amazu yaraye munsi yaho. Nyebera nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru akomeje kugenda atera ubwoba abaturage muri rusange, bakaba bamwe barwaye nihamuka bavuga ko ibi bintu atari ibintu bisanzwe. Reka nkwisabira none kuba wanyereka ko turi kumwe ugeze kuri uyu munota ukingurikiye uneze amatwi, aho ngiye kugusobanurira ukava hano usobanukiwe ukamenya icyaba cyateye aya makuru, ese kwaba ari ugusenga cyangwa byaba ari ibindi bibyihishe inyuma. Turarebera hamwe abantu baba batangije aya masengesho, ese ubundi baba bafite mugambi ki?
reka nkwifurize kugubwa neza ndetse ibyo ukora byose bikomeze bikugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Reka nkwisabire kuba wanyereka ko tugeze kuri uyu munota tukiri kumwe, ukeneye kuba wamenya aya makuru gatanu kuri gatanu nk'uko byatangiye ndetse n'uko byaje kuba byarangira. Reka nkwisabire kuba wanyereka ko turi kumwicisha mu buryo bwo gufungura iyo buto ya subscribe. Nimba warangije kuba wayifungura nguhereje ikaze kandi nkwifurije gukomeza kugubwa neza ndetse kandi ibyo ukora byose bikomeze binakugendekere neza gatanu kuri gatanu nk'uko ubyifuza. Kuko natangiye mbibabwira rero, mu karere ka Rubavu hari hasanzwe harimo umusozi abaturage bari basanzwe bahuriramo bagaterana bagakora amasengesho akomeye cyane. Ku munsi w'ejo wo kuwa gatatu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 nibwo bagiye gukomeza amasengesho yabo nk'ibisanzwe, ariko amasengesho yaje kuba yahabera ni amasengesho ateye ubwoba. Ni hanyuma yuko batangije amasengesho ibiti bitangira kurimbuka ndetse n'imisozi irika, hanyuma imisozi itangira kuba yagwira amazu yari munsi y'iyo misozi. Ni kugeza amaginga rero polisi y'u Rwanda yafashe umwanzuro wo kuba yakwihagurukira ikajya kureba ibintu byakomeje kugenda bibera hariya mu karere ka Rubavu. Ni ibintu bimeze nk'ibitangaza ndetse kandi birimo n'amayobera menshi kugeza amagingaya. Ni hanyuma yuko bivuga yuko bamwe muri bo bakomeje kuba bafatwa kugeza amaginga, bakaba bajyanwe kuba babaza kuramo amakuru akomeye cyane kugira ngo babaze ibintu byari bikomeje kugenda bibera muri iyo musozi. Abandi basanzwe bakora amasengesho bagataha nk'uko bisanzwe, ariko ibi bintu abo bakoze ni ibintu biteye ubwoba kugeza aho bamwe buzuraga umwuka bagatangira kuba batemagura ibiti ndetse batangira no gutaruka imisozi bakagwa mu kabande. Biravuga yuko bashobora kuba bari bafashwe n'amadayimoni, abandi bakavuga ati niko buzura umwuka. Ariko ibintu no bwa mbere byari bibaye hariya muri kariya karere. Nyemerera nkuvire imuzi n'imuzingo iby'aya makuru tumenye ese byatangiye gute, byatangiye ryari, byatangiye bari mu biki, ese hari harimo abantu bameze bate, bari bavuye mu tuhe turere, ese bose baraba mu karere ka Rubavu cyangwa. Reka nguhereze ikaze.